Ndagushimiye cyane wahisemo neza gukurikira inkuru tugenda tukugezaho day by day. Reka nkwifurize ibihe byiza cyane kabisa ahantu hose uri uherereye, nizere ko umeze neza cyane. Ni umukobwa ukunzwe cyane bitewe n'imiterere yiwe, wegukanye ikamba rya Miss Popularity mu mwaka w'ibihumbi 2017. Ngira ngo murabyibuka cyane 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 kabisa, ndabyibuka njyewe nk'aho arejo byabaye umukobwa yegukana ikamba rya Miss Popularity. Yitwa Miss Gisabo. Bitewe nyine n'imiterere yiwe, agatayi gatoya, hanyuma rutaye runini nyine, kibuno kinini, abantu bakavuga bati ni Gisabo my friends. Hari aka video kiwe kasohotse icyo gihe, wenda mbere yuko nyine nkugezaho iyi nkuru y'urukundo y'uyu mukobwa kabisa, ariko abantu barahirwa we. Hanyuma uyu mukobwa yaje ku nige bashimaga Imana, like ko Imana yabarinze abantu, ni video n'ubu ngo abantu bagikoresha bakavuga bati yagiye mu rusengero ashima Imana, n'uguma mu Mana, there's something big that is keeping for you. Ararida marida arashoka, abantu baravuga bati mbega umukobwa, mbese anarasenga. Abantu bakavuga bati ni ibintu byiza cyane, umukobwa ugenda ugaragaza ko rwose akunzwe cyane bitewe n'ukuntu agenda agaragara, ndetse n'udufoto yabamaze agira gute. Ngira ngo niba nibuka neza 2020 nibwo uyu mukobwa agiye avugwa mu nkundo zigiye zitandukanye. Bruce Melody ni umwe mu bantu bavuzwe hagati y'urukundo rwe ndetse na Bruce Melody, dore ngaho bagiye muri hoteli, muri no mu hoteli ngayo nguko, dore basohokanye, dore yamwambitse impeta, nyamara basanga abantu barimo baravuga ayo magambo kandi yarimo yiyamamariza nyine icyo gihe yari Infinix, ni Infinix bamamazaga. Abantu bakavuga bati urukundo rwose ruraryoshye, dore ngaho yifotoreje ku modoka ya Bruce Melody, dore ngayo nguko. Bageze ahanga noneho basohotse, noneho bagiye ku Kivu, dore ngayo nguko, dore bongeye kwifotozanya nyine, ukumva ko ari ibintu byagiye bivugwa, ibintu byinshi bigiye bitandukanye. None ejo bundi nabonye uyu mukobwa noneho bamugejeje kuri King James, ariko Miss Uwase Hirwa Honorine, Miss Gisabo wararenganye. Ejo bundi nibwo nagiye kubona mbona noneho yageze kwa King James, ngayo nguko urukundo rurashakiragirana hagati ya Uwase Hirwa Honorine. Ese none se aya marenga yaba ari King James? Yaba ari King James se bari basohokanyira ku ngubu ko King James se ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Niba yaraje ariko simbizi, gusa nuko ku itariki ya 22 icyo gihe muri uku kwezi gushize yari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ari umwe mu batashye ubukwe bwa Meddy. Sinzi niba uyu mutima kuko urukundo rwavuzwe muri uku kwezi kwa gatanu hagati ya Miss Hirwa Honorine, Igisabo, nongere ndyongereho Uwase, uru rukundo aya marenga yaciye ari urukundo hagati ye na King James, byaba koko ibi bintu ari byo? Ni amafoto yagiye asohokana bari kumwe akavuga bati urukundo rurimo rurashashagirana. Miss Hirwa Honorine Igisabo kuri ubu ngubu abicishije kuri Instagram yiwe, yagize gutya ashyiraho foto y'umutima, ngira ngo ni agafoto uriho urareba aho ngaho, yagize gutya arangije basa nkaho ariko si ahantu, ni ku Kivu, ni hehe mwakabyarama? Ku Kivu ntabwo haba umusenyi umeze gutya, byanga byakunda yari yagiye hanze. None se yaba yarasanze King James muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ariho yamusanze, ibintu bikaba bimeze neza. Kuri ubu ngubu rwose King James umusore rwose ugaragaza ko na wa musatsi uri kugenda uvaho wa wudo hejuru nyine werekana ko umuntu ashesha akanguwe.
arashaje King James kabisa kirango mu muzi guhera ebana ni kera kabisa yagize uruhare mu kuba umuziki nyarwanda wagera intera handi ugera hanyuma uyu mukobwa agize gutye nyine arangije ashyiraho iyo foto y'urukundo nyine y'umutima ushushanyije ahantu ku mucanga hanyuma ayiherekeresha indirimbo ya Makanyaga yitwa Urukundo indirimbo irimo amagambo y'urukundo meza cyane abantu baza kwibaza baravuga bati ese nukubera iki Miss Rwonorine igisabo cyangwa se Miss Gisabo yagize gutya akaba yashyiraho uyu mutima nyamara umusore ntamushyireho ngo bikagaragaza ko hari umusore wamutwaye umutima benshi bagakeka bakavuga bati ese ni King James uherutswe kuvugwa mu rukundo n'uyu mukobwa baba bagiye kurushinga iki kimenyetso cy'umutima gisigura iki cyashushanyijwe ahangaha abantu bakavuga bati ntabwo ari ibintu turi kugenda dusobanukirwa niba koko ari King James cyangwa se ari undi musore Bruce Melody we ntabwo twamuzanamo ngo yaba ari we kuko byagaragaye ko nubwo bagiye bagaragara nyine ngo basotse ngo bagize gute bariyamamazaga bakamamaza icyo gihe bamamazaga Infinix kenshi udufoto wagiye ubona bari kumwe dore Infinix bamamazaga bari kumwe abantu bakavuga bati rero reka dutegereze koko tubanze koko tumenye icyishi inyuma y'uyu mutima Miss Rwonorine wagiye uvugwa mu nkundo nyinshi zigiye zitandukanye dore nazibabwiye tubanze dutegereze turebe koko niba ari King James cyangwa se ari undi musore uyu mukobwa yaba yarimariyemo akaba agiye kwa barushinga numwe mu bantu ariko rero abantu sinzi niba ari ugutwika niba ari ukugira gute Miss Rwonorine igisabuzi ko yifataga akajya kuri akapostinga Bruce Melody agashyiraho n'ibintu by'imitima ndabyibuka neza cyane rwose 2020 yagiraga gutya rwose akajya kuri Instagram akarangiza akavuga rwose ati ni umwami akerekana ko bakundana ariko abantu bakavuga bati iyi ni imitwikira urukundo ntabwo rushoboka nonese Bruce Melody afite abana babiri afite umugore ararushinze nta kibazo abantu bakavuga bati rero ni ukubanza tugategereza tukareba koko ibyo uyu mutima wa Miss Hirwa Honorine igisabo waba usigura hanyuma reka mbashimire cyane mwese dukomeza kubana mu nkuru n'ibiganiro ngenda mbagezaho umunsi ku munsi njyewe nitwa Shadu ntabwo nza kuza kuvuga ibintu byinshi gusa nitwa Shadu ni Shadu 250 TV niba utarakanze subscribe kandi subscribe like share comment kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru of course ujye ugenda uzibona umunsi ku munsi ndabashimiye uwiteka akomeza abarinde kandi abahe amagara mazima ciao.